yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka. Hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ese iyi miryango yakongera igahura? Cri du cœur d'une mère qui espère ni umuryango utegamiye kuri leta, urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye. Nimudufashe kubashaka. Muraho neza abakurikiye Abacu SMS TV. Nitwa Uwimbabazi Odile, ndi umukorerabushake w'umuryango SMS. SMS mu magambo arambuye y'Igifaransa ni Cri du cœur d'une mère qui espère. Mu Kinyarwanda ni ijwi ry'umubyeyi utihebye. SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka abana baburiwe irengero mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 no kubahuza n'imiryango yabo. Uyu munsi tugiye kuganira n'umwana uri gushakisha umuryango we witwa Umutoniwase Gisele. Karibu, tuguhaye ikaze Umutoniwase Gisele. Murakoze, nitwa Umutoniwase Gisele, nkaba ntuye mu karere ka Nyamasheke, umurenge wa Kagano, akagari ka Mubumbano, umudugudu wa Nyamirambo. Njyewe ndi hano ndi gushakisha umuryango wanjye. Nakuze mba muri Kongo, nagize ubwenge mbana n'umukecuru. Uwo mukecuru yitwa Mukanturo Hilariya. Uwo mukecuru yambwiye ko yantoye ku mupaka wa Rusizi. Uwo mukecuru yambwiye ko yantoye mu Mirambo, aho yari yihishe yumvishije ijwi ry'umwana riri kurira, araza akurikira iryo jwi, aramfata aranjyana. Yambwiye ko nari mfite umwaka umwe icyo gihe. Muri 2018 we byagezeho arahunguka, yansize muri Kongo, ansiga maze kubyara we yaje inaha. Ariko azi inaha yasize amaze kumpa adresse yaho atuye. Arambwira uti mu gihe cyose uzagira ikibazo cyangwa mu ubuzima buramutse bukunaniye waza unshakira hano hantu. Nanjye muri icyo gihe umugabo twabanaga nawe ntago byashobotse ko tubana kuko yamfataga nabi cyane. Muri icyo gihe nahise mvuga uti reka ntahe njye gushaka umubyeyi wandeze. Nibwo naje inaha muri 2018 mu kwa karindwi. Ngeze inaha ntago nicaye, nagize amatsiko no kumenya aho nkomoka. Nagiye ku mudugudu mbabwira ikibazo cyanjye, umudugudu nyohereza mu kagari, nabo ndababwira. Akagari biba ngombwa ko banyohereza ku murenge, naho banyohereza ku karere. Ngeze ku karere naganiriye n'abayobozi benshi cyane batandukanye, biba ngombwa ko bahamagaza uwo mukecuru kugira ngo bamubaze inkomoko yanjye, kugira ngo mbone n'icyangombwa kindanga. Uwo mukecuru ahageze baramubajije ati se uyu mwana uramuzi cyangwa wamubonye gute? Umukecuru yarabasubije ababwira ko yantoye mu Mirambo nk'uko nabanjije mbibabwira mbere. Arangije baramubwira uti none se mu Mirambo aho ngaho wowe wari uri kujya he, wari uvuye he? Ati nanjye nari ndi guhunga nk'abandi bose. Umwana nibwo namufashe mujyana gutyo tujya muri Kongo, ahitwa Igoma niho twabaga. Ku karere bakora iperereza ry'ahantu bavuze, bakora ubushakashatsi ku bantu bose bashinzwe ibuka, nta kintu kigeze gitanga. Muri 2020 barongera baramuhamagaza kugira ngo barebe ko byibuze ko atabeshyaga. Barongera baramubaza ibyo yavuze mbere n'ibyo yongeye asubiramo. Ku karere n'ubundi barongera batanga ubundi bufasha, bakorana n'abandi bantu bose babishinzwe, bose nta kintu kigeze gitanga.
kugeza na n'ubu ngubu sindamenya aho nkomoka. Mukecuru iyo mubajije, iyo turi mu nzu twicaye nko mu nzu nkamubaza kugira ngo byibuze ndebe ko ngewe yambyiza ukuri, aba ameze nk'umuntu uhungabanye kuko nawe icyo gihe abana be bari babishe. Kenshi cyane nkomeza mubaza nkamuhata ibibazo ariko nta kintu bitanga, kugeza ahangaha nibwo ku karere bavuze ko bazi umuryango uhuza abana n'ababyeyi babo bamfasha kubashakisha nanjye nkababona. Nibwo bampuje n'uyu muryango, nkaba nicaye hano saba abari kunkurikirana bose baba bambona, baba banzi, bakazahamagara aba bantu kugira ngo bampuze n'umuryango wanjye, nimba hari abo baba bazi cyangwa nimba hari abo bazi n'ababyeyi banjye. Murakoze. None se Gisele, ko watubwiye ko uwagutoye yakujyanye muri Kongo ufite umwaka umwe, ukaza kuvayo ufite umwana, nawe waba warigeze ubona amahirwe yo kwiga? Murakoze. Mu myaka 5 natangiye kwiga mu wa mbere primaire. Nagize amahirwe yo kwiga, narize ngeze twari turi abakene ariko ntabwo twari turi abakene cyane. Uwo mukecuru wanjyanye yakoraga ibishoboka byose kugira ngo mbone ikintu najyana ku ishuri, ari imyenda y'ishuri, ari n'amakaye, ku buryo hageragaho igihe yagurishaga n'imyenda ye kugira ngo ngewe ambonere minerivare y'ishuri. Ngeze mu wa 5 primaire, ubushobozi bwe bwaranze, biba ngombwa ko ikigo nigagaho bafashaga imfubyi. Umubikira wari uduhagarariye aramfata anjyana mu kigo cy'imfubyi. Aho ngaho niho nakomereje mu wa 5 ngera mu wa 6. Kubera ko nari mfite ubwenge, mu wa 6 nabonye amahirwe, abo bantu bandihiraga banyohereza kwiga muri segonderi. Narize segonderi, umuntu wanyishyuriraga yari umuzungu, aragenda ansiga ntari narangiza mu wa 2. Kugira ngo ndangize wa 2 naragendaga nkafasha abantu nko kubarerera abana, navayo ubufaranga buke baba bampaye nkabushyira hamwe nkagura amakaye, kenshi nkagurisha n'imyembe n'ibisheke kugira ngo ndebe ko nazarangiza kwiga. Mu wa 2 naraharangije, rwari urugendo rukomeye ariko nararushoje. Ngera mu wa 3 mbona umugiraneza aranyemerera anyishyurira uwo mwaka. Ngeze mu wa 4 nibwo nahuye n'umusore, nawe byari bimeze nk'aho twiganaga. We yigaga mu wa 5 njye niga mu wa 4. Arambwira uti aho kugira ngo ureke ishuri kubera nta bushobozi ufite, ngewe ku mafaranga yanjye minerivare nzajya nkwishyuriraho igice, nanjye nitangira ikindi kuko babo bari bishoboye. Narize gutyo, rimwe bikanga ukundi bigakunda. Bigezeho turi mu gihembwe cya 3 nibwo byabaye ko natwaye inda. Maze gutwara inda, amashuri ntabwo yakomeje, amashuri yarahagaze kuko mu nshingano nahise ngira inshingano zo kurera uwo mwana, nanjye nkarera n'uwo mukecuru twabanaga. Uwo musore uko amaze kuntera inda yahise acika ahita agenda. Nareze uwo mwana nkajya gukora ikiboyi, nkaza umwana namusize mu rugo. Tubana na mukecuru muri ubwo buzima bukomeye, n'umwana mbyimenyera byose, ariko umwana yujuje nk'imyaka 2, uwo musore yaragarutse, agaruka ambwira ko ashaka ko tubana nawe. Twarabanye ariko tubana mu buzima bubi. Ntago nigeze numva mbayeho nk'abandi bantu bose, ko hari igihe byageragaho nkiheba nkibaza nimba ari ngewe wavutse kugira ngo nzajye mpura n'akababaro. Akababaro nahuraga nako nuko hari igihe umugabo yagendaga akamara nk'ukwezi atari yagaruka mu rugo.
atazi ukuntu mbayeho n'umwana, turi mu nzu ducumbikamo, akagenda akamara n'amezi 2 atari yagaruka, tukajya dutungwa no gusabiriza n'abantu n'inshuti n'abaturanyi. Mbonye binaniye nibwo natashye nzi nsanga uwo mukecuru wari wanze, umukecuru twabanaga. Murakoze. None Jize, twatubwiye ko wagarukiye mu wa 4, kuki wagarutse mu Rwanda ntukomeza amashuri yawe? Murakoze. Impamvu ntakomeje amashuri yanjye nuko abo naje nsanga aho mukecuru yabaga na mukuru we, nasanze nta bushobozi bafite bwatuma njya kwiga. Nageze inaha mfite umwana, nanjye n'abo bakecuru mbona ko bose bagomba kuba ari inshingano zanjye. Nahise ndekera gutekereza ibyo kwiga, nahise mfata inshingano zo kubarera no nanjye nkirera kugira ngo ndebe ko ubuzima budakomeza kubaho bubi kurushaho. Nakoreshaga ibishoboka byose, nkashaka utuntu dukeya nkatujyana mu isoko nkacuruza, kugira ngo abo bakecuru 2 tubana nabo n'uwo mwana nanjye tutabaho mu buzima bubi. Nicyo mpamvu cyatumye ntajya ku ishuri. Murakoze. None aho ugereye mu Rwanda nta buyobozi wigeze wiyambaza kugira ngo bugufashe muri ibyo bibazo wari ufite? Murakoze. Nkuko nabivuze nkitangira, nkigezera mu Rwanda ntago nigeze nicara. Naragiye mu mudugudu mbasaba icyangombwa kinyemerera ko nafotorwa. Mu mudugudu banyohereza ku kagari. Narasabye icyangombwa kinyemerera ko mfotorwa kugira ngo mbone irangamuntu. Ku mudugudu banyohereza mu kagari. Ku kagari nagiyeyo, icyangombwa bagitera kashe banyohereza ku murenge. Ku murenge naho narahageze bambwira ko ikibazo cyanjye gikomeye, bo batashobora kugikemura, ninjye ku karere. Ku karere narahageze nabo babyira ikibazo cyanjye, nkuko natangiye mbivuga, bakora ubushakashatsi bwose bushoboka kugira ngo babone ibintanga, barabibura. Barambwira uti genda wicare tuzakubwira ko yari muri 2018. Muri 2018 umwaka urangiye nongera nsubira ku karere muri 2019 kugira ngo ndebe ko nabona na mituweli yo kwivuza n'ukuntu umwana yazajya yivuza. Mu karere bambwira ko nta kuntu bahita babikora batari bambona ahantu nkomoka. Muri icyo gihe cyose mbasaba ubushobozi, mbasaba ubufasha kugira ngo ndebe ko nanjye nabona kwikura hasi, nanjye nkabona ukuntu natunga n'abo bakecuru. Ku karere banyemereye inkunga. Ariko ntago byakundaga kubera ko nta rangamuntu nari mfite, nta n'ikintu na kimwe kindanga nari mfite. Byarakomeje kugera muri 2021. Muri 2021 nabayeho gutyo, ubuzima bukomeye, nkajya guca inshuro kugira ngo turebe uko turya. Umwana yarwara nkamuvuza prive, nanjye narwara nkivuza prive. Nasubira ku umudugudu akambwira ko nta kintu yashobora kumfasha. Najya ku kagari nako bakanyohereza ku murenge, nagera ku murenge bakanyohereza ku karere. Ubuzima bwanjye bukomeza ngenda, umuyobozi umwe anyohereza ku wundi, uwundi anyohereza ku wundi, kugeza ubu ngubu nta kintu na kimwe nari nabona ku nkunga y'akarere, kuko n'umuntu uba ufite impuhwe zo kumfasha ansaba irangamuntu yemeza ko ndi umunyarwanda. Irangamuntu nkayibura. Ubwo no muri quartier iyo mbonye n'akazi kenshi murabizi ko iyo umuntu abonye akazi bamusaba icyangombwa kimuranga. Iyo mbonye n'akazi ahantu runaka kaba kameze gute kose ntako banyemerera kubera ko nta cyangombwa mfite. Kugeza ubu ngubu nyine ndicaye ntegereza igihe bazakorera iryo barura, ndebe ko nanjye nzabona icyangombwa kindanga ko no muri quartier aho dutuye nahehe hose banyita ko ndi umunyamahanga, ko ntago ndi umunyarwanda.
murakoze. none se Gisele waba waramenye gute umuryango SMS? Murakoze. Ukuntu namenye umuryango SMS, ko nababye ko nakundaga kujya ku karere cyane, naganiraga n'abayobozi batandukanye, nibwo nahuye n'umuyobozi umwe arambwira uti ikibazo ufite nta kuntu nakigukemurira, ariko nzi umuryango wagufasha gushakisha, nubwo tutaba tubyizeye neza 100%, ariko byibuze wagerageza ukagufasha gushaka abawe, wenda n'umuntu n'umwe waba ukuzi yakumenya. Ansaba ko twakwifotoranya nawe, ndamubimwemerera, arambwira uti se ndamutse ntanze nimero yawe bakaguhamagara nta kibazo wagira? Ndamubwira uti nta kibazo, kuko nanjye ngamije gushaka umuryango wanjye, nanjye mbona ahantu nkomoka. Nibwo yabahamagaye abaha nimero yanjye, nabo bambera abana beza, bakampamagara mu gihe cyose bankeneye, no mu gihe bashaka kungisha inama, no mu gihe bafite ibibazo byo kumbaza nanjye nkabasubiza. Nibwo nabamenye, ariko nakundaga, hari n'igihe mba nafunguye radiyo nkumva ikiganiro, nkumva ikinamico Abacu, nubwo ntakundaga kugikurikirana cyane, ariko nagiraga amatsiko yo kumenya ukuntu bimeze n'ukuntu byagendaga, ariko ntago nagiraga imbaraga zo kubahamagara, ariko nabamenye kubera abo bantu bo ku karere. None Gisele, mu gusoza iki kiganiro hari icyo wasaba cyangwa wabwira abakurikiye kino kiganiro? Murakoze. Icyo nasaba abakurikiye kino kiganiro ni ukubasaba ko uwambona akaba azi iwacu, akaba azi ababyeyi banjye cyangwa umuryango wanjye, yazahamagara nimero z'uyu muryango SMS kugira ngo baduhuze nabo. Murakoze. Urakoze Gisele ku buhamya umaze kuduha. Twasabaga umuntu wese wakumva ubuhamya bw'uyu mwana, cyane ko atazi inkomoko ye, kumufasha kumenyana n'umuryango we, kuko aho bamukuye ku mupaka wa Rusizi uri hagati y'u Rwanda na Kongo, bamujyanye muri Kongo afite umwaka umwe, yaje kuvayo ari mukuru ndetse nawe afite umwana w'imyaka 9. Kugeza ubu nta muntu n'umwe wo mu muryango we yari yabona uwamenya amakuru kuri we, cyane ko n'aya mazina avuga yayiswe n'umukecuru wari wamujyanye. Yaza guhamagara ku nimero ya SMS iri imbere yanyu. Murakoze cyane.